Yes, ibihe byiza kuri mwe mwese mudukurikira umunsi ku munsi. Njye nitwa James Legend wamamaye, akaba ari nanjye mugiye kubana muri My Heart Talking and Comment today. Uyu munsi rero tugiye kuvuga kuki? Tugiye kuvuga ku rukundo Derek arimo gukunda uyu mukobwa witwa Rizosi. Rizosi, nk'uko mubizi, ni umukobwa wa Mwarabu, yaje kuba kwa Bijiyobija avuye kwa nyirakuru, ariwe nyina wa Mwarabu, igihe yari amaze kwitaba Imana. Hanyuma uyu Rizosi aza kuba kwa Bijiyobija muri ubu buryo, we na Foromina. Bijiyobija ngira ngo murabizi ko nyine ari umugabo wa Foromina muri iyi filime, nk'uko mugenda mubibona. So akimara kuhagera rero yarahabaye, arahaba, ngira ngo murabizi n'ukuntu umugore wa Mwarabu, ari we Nyirankotsa, yagiye amwikundishwaho bikomeye, ariko nyine ari uburyo bwo kugira ngo akunde amwiyegereze nyine, agende amenya amakuru ye cyane n'iki, amwigiraho umuntu mwiza nyine bya hatari. Hanyuma rero uyu Derek cyangwa se Cyucyuri yaje kubona uyu mukobwa amusanze kwa Bijiyobija, hanyuma bakajya bagenda baganira gake gakeya, gake gakeya, biza kurangira Derek uyu nguyu akunze uyu mukobwa. Aramukunda, bimarana igihe kinini, abura aho amuhera, biramuzonga, biramurya. Namwe murabizi guys ukuntu urukundo ruryoha, ukuntu urukundo ruryana, iyo ukirimo urwihisha utarabona uko ubibwira umukunzi wawe cyangwa se uwo wakunze, ngo umenye reaction ashobora kuba yagira igihe wamubwiye ko umukunda. So uyu mutipe rero Derek yakomeje akunda uyu mukobwa, aramukunda, ariko ageze aho noneho mwanga mu nda, afata time aravuga ati kiba kibe, abwira uyu mukobwa Rizose ko amukunda kandi rwose yifuza ko yamuha umutima we, ndetse aramutse abimwemereye ko bakundana, mbese atazigera yicuza, amagambo mbese aryoshye y'urukundo. Uyu mukobwa aramubwira ati: "Rero byo gukundana ntabwo nahita nkubwira ngo simbyumva cyangwa se ngo mpite nkubwira ngo ndabyemeye, reka nzabitekerezeho nzaguhe igisubizo." Umukobwa rero amaze kubivuga atyo, aragenda abiganirizaho uwo nakwita ngo ni nyina muri iyi minsi, ari we Foromina, aramubwira ati: "Ese uriya muhungu gutya na gutya ko yambwiye ngo dukundane, se urabona koko yaba afite urukundo, yaba yankunda, bimeze bite?" Aramubwira ati: "Yagukunda, ariko witondere abahungu b'iki gihe, ubanze ushishoze neza." Ati: "Umuntu ni wowe guhitamo uwo gukunda, atari kubanza gushishoza nyine ukareba koko ko uwo muntu aje atari uwo kugushuka, ari uwo kugukunda." Yewe, arongera aragenda abibwira n'uriya Nyirankotsa, ko nawe urumva nyine ko babayemo inshuti mu kuntu, amugisha inama, aramubwira, aramubwira ati: "Rwose," ati, "ntaribi," ati, "ubirebe neza," ati, "ubicunge neza, uriya musore nta kintu atwaye," ati, "kandi niba ubona ko wamukunda ya ubijyemo nta kibazo." Guys, mwebwe iyo mubibona, mubona Derek na Rizos bakwiranye? Guys, ngewe iyo mbibona rero, Rizos na Derek, ngewe mba numva mbaha umugisha kabisa, mba numva mbifuriza ko bakwikundanira. Mumpe comment namwe mumbwire uko mubyumva. Amakuru nk'aya cyangwa se inkuru nk'izi ni James Legend uzibagezaho gatanu kuri gatanu. Ndabakunda cyane, Imana y'u Rwanda ihorane namwe.